Mama, bite? Meze neza. Jama, hari ikintu maze iminsi ntekereza maranye igihe ku mutima, numva umutima wenda gusaduka. Ni igiki? Maze iminsi nyine nyitekereza nkabura aho mpera. Mana we, mama, uzi icyo ari cyo se? Mama, iki? Guys, murabyumva ukuntu bambwiye? Ngabibaseke. Barankotoje, birambabaje, ariko ntimugire nk'ubwo ndi guseka, numva mbabaje ko numva narira. Yego komanda, numva emosiyo zinyishe. Hi guys, mumeze mute? Kanizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza kuri Tesi na Kami TV Show. Twari tubakumbuye, ni ukuri mukore subscribe, like, share na comment, notification zacu zijye zibagereraho ku gihe. Mumaze iminsi mumbaza ngo Kami ngo ari hehe, namwazaniye nguyu nagira icyo ababwira. Yes, hi guys, ndizera ko mumeze neza nyine. Impamvu ntabonekaga, murabona twari tugeze mu bihe by'ibizami n'ibiki n'ibiki, biba ari insazi. Nyine basuhuza, babwire uko wari umeze. Meze neza ariko. Ntabwo wari ubakumbuye se? Nyine nari mbakumbuye tu, nisiko bakumbazaga. Ntego ko cyane barambwiye ngo Kami ari hehe, ngo turamukumbuye, yo bahe yambe. Yambi. Nanjye nyine nari mbakumbuye tu. Tubwire nyine icyo tugiye gukora ubu ngubu, igitumye ugaruka kuri kamera ni igiki? Nyine nari ngarutse no kubasuhuza nyine nk'ibisanzwe, ariko ubu ngubu tugiye gukora prank. Se ni prank ni iki? Ni prank. Ngiye guhamagara mama. Yewe, tugiye guhamagara ababyeyi bacu tubwire ko tubakunda, twumve ikintu batubwira, sibyo? Ibaza risa gushishura. Nyine ubwo rero wabigenza ute, wabyakira? Turahera kuri Kami rero, wahamagare mama we, nanjye ndakurikiraho, twumve ikintu bari butubwire nitumara kubabwira ko tubakunda. Si ubwisanzwe itariho? Shyira itariho. Ongeza. Ongeza. Ubaze natagufata. Yes. Utabivuga bikaba. Ntabwo agufata. Utabivuga bikaba. Ntabwo agufata. Ari mu kazi cyangwa? Wasanga afite akazi kenshi. Uramuhamagara nk'inshuro ebyiri. Ese utera umwaku. Ntabwo nyine ugera umuhamagare wumve. Nibyanga uhamagare nyogokuru. Ese kubwira umuntu ko umukunda, umuhamagare wumve. Nyogokuru wawe. Nyogokuru ndahamagara mama. Kandi uri kumuhamagara njye kubifata. Yanze kuyifata. Guys, turasebye, turimo turaseba. Niwe wabivuze ariko. Niwe wabivuze. Niwe wabitangije. Biranze bwa gatatu turebe. Turimo turaseba. Niwe ariko wabivuze. Urasebye? Niwe waneye mwago. Reka rero. Hamagara kaka. Hamagara, oya kaka no. Kaka no habaga ahubwo. Twese Kaka, no. ntiduseba mayiwe mayiwe. Guys, nanjye ko mpamagare mama numve. Tetse nawe ntacyo. Ntacyo. Ana nubwo ujya umuvugisha. Iyi ntabwo iriho, iyi ntayo iriho. Wahamagara indi. Ngo ubwoba buramwishe. Nanjye Kaze. ntayafata. Mama, bite? Meze neza. Jama, hari ikintu maze iminsi ntekereza maranye igihe ku mutima, numva umutima wenda gusaduka. Ni igiki? Maze iminsi nyine nyitekereza nkabura aho mpera. Mana we, mama, uzi icyo ari cyo se? Uzi icyo ari cyo? Ndagukunda cyane. Nyine ndagukunda cyane cyane cyane. Mama, iki? Ma, nyine ndagukunda cyane, mana we. Guys, murabyumva ukuntu bambwiye? Ngo bibaseke. Barankotoje. Yewe. Ndakira, subira muhamagare turebe. Oho. Barankotoje. Uzi kubwira umuntu ko umukunda ngo ngenda we? Hmm? Genda hoshi. Ngenda hoshe. Birambabaje, ariko ntimugire nk'ubwo ndi guseka. None numva se mbabaje ko eh. numva narira. Yego komana. Numva emosiyo zinyishe. Rira turebe po. Ngahamagara twumve. Barankoze. Ayikuye. Kawo. Mureke wimutesha umutwe. Oya, kandi nshaka kuvuga ko mukunda Hamagara cyane. mukecuru rero. Oya, mukecuru ntabwo ari. Rero ubwo nyine yayikuyeho, ari mu kazi buriya, sibyo se? Burabonye telefone. Cyangwa mpamagare musaza wanjye. Mpamagare musaza wanjye numve. Hmm? Shawa arahita anuka. Ntayiriho. Yesu wese we, ngaho. Urasebye shawe, nagukundwa nimbe nanjye wenda bamfasha. Ngaho. Turekere rero. Oya. Basebye. Wowe urahamagaye rero. None se ko abawe banze kwita oh yambigenze nubwo bamfashe, ariko sha ndumva mbabaye, mana. Ongera umuhamagare. Mpamagare se mubwire iki? Mubwire kuri No. Ndumva bimbabaje. Ah. Se we. Turekere tugende. Tujya he? None. Kanumve umusaza wanjye rero. Guys, yes. Mbese bayanze gucamo uragenda. Sinsebye. Urasebye ku mugaragaro. Sigo nsebye, ariko Tesi niwe wari wabanje kubivuga. Ibiki? Niwe wabanje kuvuga ngo ndaseba. Uraseba. Ngo ntari buyifate. Wasebye. Sinsebye mureba. Sawa, ati ubanza ugiye gusa. Guys, reka tubasezere. Mwumvishe ukuntu bambwiye sha, barankotoje, ariko nyine nta kundi, ngiye kuzajya muramubwira ko mukunda umunsi ku munsi, umunsi ku munsi. Njye ndabakunda cyane, bye bye. Ni ukuri mukore subscribe, like, share na comment. Murabona ko Kami bamukotoje, nimero zose ntizicamo. Ntiziri gucamo. Bye. Guys, bye. nyine turabakunda, ukuri subscribe, share na comment. Nuko nje nkahita nseba, sinzongera no kugaruka, sinzagaruka. Kubera Ni iki? ukuri. Ngasezera basi. Usikuza ku Abakunzi munsi bacu. wa mbere ugahita unaseba. Nyine urasebye iyo uhamagara akaka. Guys, nyine rata mwe muzanyihamagarire nsevinge namba zanyu, njye mbihamagarira. Rata ndabona abangaba bo ntazi. Bye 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 bye. Mwah. Ciao ciao.